Uhawe ikaze nanone kuri Bus Drive TV. Uyu ni umwe muzamumenyereye tubageza ibiganiro bitandukanye. Turi kumwe nanjye dahote uw'impuhwe. Gira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byisho byacu byiza kandi nkomeje gushima abantu mwese mukomeze kubana natwe. Tugiye kureba nanone ikigisho cyiza cyane cy'ubuzima. Tugiye kureba hamwe ibimenyetso icyenda simusiga bigaragaza yuko ufite ikibazo cy'umunyu mukeya wa manganese mu mubiri wawe. Buriya umubiri wacu ukenera amavitamine n'imyunyungugu itandukanye. Ubwo niyo twita cell mineral cyangwa se minerals. Buriya umunyu wa manganese ufite umumaro munini cyane, niyo mpamvu iyo wawubuze hari indwara cyangwa se ibibazo byinshi ukunda guhura nabyo ariko ukaba utabizi. Kuko kenshi nige ubibona ukumva ni ibintu bisanzwe, nyamara wakabaye ubasha kugira gute kujya kwa muganga cyangwa se ugakosoresha ibiribwa. Kuko n'ubundi njya mbabwira ngo kwirinda biruta kwivuza. Tugiye kwifashisha ibitangazamakuru, amakuru nagiye mbikuramo, cyamenye cya Erodi Bonsan, icya kabiri ni cya Sante Magazine.fr, icya gatatu ni igitabo cya Croquer la vie, chapitre ya 8, page ya 86 kugeza ku ya 90. Nakuyemo ibintu byinshi bitandukanye, ngira ngo ngusangize wowe unkurikiye. Buri munyu wa manganese ubasha kuboneka ariko akenshi iyo wabuze mu mubiri, kuko n'ubundi tuba tuwukura mu byo kurya twariye, iyo wabuze mu mubiri biba byateye n'uko uhora urya indyo imwe kandi wenda iyo ndyo imwe idafite uwo munyu wa manganese, ndetse kandi ushobora kuba ari uko ukunda gukoresha ibyo kurya byakozwe mu nganda inshuro nyinshi. Ubwo nagira ngo iki kigisho abantu baba mu bihugu byo hanze hirya no hino babiha agaciro. Hari igihe abantu baba bari mu kazi noneho bakumva yuko bagomba kurya ibiryo biriya byitwa junk food, biriya byakozwe mu nganda biba binafunitse umuntu agahita arya. Biriya kenshi rero kubikoresha kenshi hari igihe biba bitarimo nyine uwo munyu wa manganese, cyangwa se mo kimwe ibintu birimo bikaba bibasha gutuma uriya munyu wa manganese mubiri utawakira. Niyo mpamvu rero ngira ngo tubashe kureba ese umuntu ufite ikibazo cy'uko umunyu wa manganese ari muke mu mubiri wiwe, mu maraso yiwe, mbese ahantu umunyu wose ugomba kuburi nta uhari, agaragazwa n'iki? Ikintu cya mbere, akunda kunanirwa gusinzira. Buriya gihe cyose numba wariye mbese ukaba wumva nta mpamvu n'imwe utarimo gusinzira, ukananirwa gusinzira, kiriya ni ikimenyetso kimwe simusiga cy'uko ushobora kuba ufite ikibazo cy'umunyu wa manganese mukeya. Kuko niwo utuma nono n'ibitotsi umuntu abasha kugira ibitotsi byiza. Ubwo rero biba bigusaba ko urya ibintu birimo umunyu wa manganese bihagije kugira ngo ubashe kubona ibitotsi. Icya kabiri, kurakazwa n'ubusa. Iyo umuntu akubwira n'ikintu kitagushimisha ugahita urakara, menya neza yuko ntabwo biba bije gutyo gusa. Kuko buriya umuntu afite imbaraga ikomeye yo kukwakira ibintu byose byo yumva ibibasha gukora ku marangamutima yiwe, noneho akabitwara gake akakorana bifata nkaho nari ikintu bivuze, noneho ubuzima bugakomeza. Ariko nubona urakazwa n'ubusa, ufite ikibazo cy'uko ufite umunyu mukeya wa manganese muri wowe. Icya gatatu, umuntu ukunda kunanirwa. Buriya kunanirwa wakoze ibintu bihambaye ukananirwa, ariko n'igihe ugira umunaniro nta mpamvu ufite. Igihe cyose rero uzumva ufite umunaniro, kandi ndetse n'umunaniro w'indenga nka kamere ari umunaniro wo mu bwonko, umunaniro w'umubiri wose, nubwo wakoze akazi kameze gute, iyo wariye ibintu byinshi bibasha kugusuzamo imbaraga nta kibazo. Ariko mu gihe rero ufata ibyo ushoboye ugakora uko ushoboye kose ariko ukumva urananiwe, uricaye urananiwe, ufite ikibazo cy'umunyu wa manganese uri mukeya mu mubiri wawe. Ikindi cya kane nanone, umuntu ufite umunyu wa manganese mukeya mu mubiri wiwe, indwara ya sima usanzwe ayifite irakara cyane ikiyongera. Ubwo rero ni ngombwa yuko uha agaciro kino kintu. Ni ngombwa umunyu wa manganese utuma impagarike yose y'umubiri ikora neza. Nubona narwaye asima ukabona mbese bitunguranye itizamuka kandi ukumvira kubangamiye, menye ushakishiriza mu biryo birimo umunyu wa manganese none ubirye ari byinshi. Icya gatanu, kwibagirwa ubusa. Nimba uri mutoya ukaba ufite ikibazo cyo kwibagirwa, nabwo umutwe wawe ufata. Buriya ushobora kuba ufite ikibazo cy'umunyu wa manganese mukeya mu mubiri wawe. Abanyeshuri rero mu nkurikiye mukunda kudafata mwibagirwa ukuntu,
ni ngombwa yuko mucunga ku buryo muba mwariye cyangwa se murya mu buzima bwanyu busanzwe bwa buri munsi muri guhanya ibyo babagaburira buriya bifite uruhare runini kugira ngo ufate cyangwa se udafata unanirwa mu mutwe cyangwa se utananirwa. Icyakenda, ukunda kugira imbwa mu maguru. Buri umunyu wa manganese utuma imitsi ikora neza, ariko iyo uryamye cyangwa wicaye umwanya ukajya kumukumva ufite utuntu tw'imihundaganyo mu maguru ukumva amaguru ntuyatambutsa ngo bikunde, icyo ni kimenyetso simusiga cy'uko ufite umunyu muke wa manganese. Imbwa kurwara imbwa zo mu maguru, mu birenge cyangwa se mu mpfundiko ni umunyu wa manganese mukeya ufite mu mubiri wawe. Cya karindwi, kuribwa umugongo ukumva rwose nta mpamvu yo kuba waribwa umugongo ariko ukabona uri kurwara umugongo. Abantu benshi bafite ikibazo cy'umugongo rero hari igihe biba ari ibibazo nyine byinshi twagiye tuvugaho, ariko nanone haba n'igihe umunyu wa manganese ari mukeya. Abantu bagira ibibazo byo mu mabanga y'urugo bakaribwa n'umugongo n'ibiki byose, niyo umunyu wa manganese nawo ni ngombwa ko twabonye ko nawo ugira uruhare kugira ngo amabanga y'urugo akorwe neza. Ubwo rero kuribwa mu mugongo nabwo uhita utekereza yuko ushobora kuba ufite ikibazo cy'uko umunyu wa manganese ari mukeya, none urye ibintu bibasha kugufasha. Cya munani, kurwara hypertension, umutima utera cyane. Akenshi uyu mutima utera cyane uturuka ku bintu byinshi ariko kenshi ni imirire. Ibintu umuntu aba yanyweye ngaho aba anywa amayoga, aba anywa amatabi, aba arya ibivuta byinshi, mbese ibintu byinshi bitandukanye. Ariko nanone nubona urwaye indwara y'umutima, buri umunyu wa manganese nawo ni mukeya. Buriya ufite icyo umunyu wa manganese ubasha kugufasha kugira ngo n'umutima ubashe gutera neza. Icyanyuma, kubyimba inda, igifu n'igisya vuba, byo twita bayonuma, mbese urarya ibiryo ntibiva mu gifu ugahora ubyimbye inda ukumva irabyimbye cyane. Iki nacyo ni ikintu kigaragaza ko ufite ikibazo cy'umunyu wa manganese uri mukeya. Wambaza uti se ibintu umuntu ashobora kwitabarisha cyangwa ugomba guhora urya buri munsi? Buriya ndababwira ngo kwirinda biruta kwivuza. Iyo urya bino bintu, ibi byose ndimo kuvuga ntabwo bibasha kukugeraho. Niyo mpamvu rero hari ibintu byinshi ushobora kurya byabasha kugufasha. Hari ibintu byinshi ubu najogwemo ibintu wajya ukunda gukoresha kenshi kandi biboneka ku masoko yose, yaba ari mu Rwanda, yaba ari mu Burundi ndetse no ku isi yose. Hari ibintu byinshi ushobora kubona ariko ibingibi nibyo nabonye rwose ubikoresha kenshi nta kibazo ushobora kugira. Ikintu cyambere ni ukoresha ibihwagari, imbuto z'ibihwagari. Imbuto z'ibihwagari ari ukuzihekenya cyangwa se uzirya ari mbisi zikaranze se cyangwa se mo kimwe ifu yazo, birafasha cyane. Zibamo umunyu wa manganese uhagije. Ikindi ni icyo twita amande cyangwa se almond mu Cyongereza. Ni utuntu tumeze nk'ubunyobwa ariko dusa n'ubunyobwa n'ubundi, ariko nabwo ari ubunyo, nabwo biri mu bunyobwa ariko nabwo ari bwa bunyobwa tumenyereye, nabwo ari nasi tumenyereye. Ibu rero ni ibintu ushobora kurya mu masupermarket hirya no hino ubasha kubibonayo. Ikindi gikurikiyeho ni imineke. Imineke iraboneka ahantu hose. Imineke buriya buri munsi ubashe kujya ushobora kurya umuneke umwe cyangwa ibiri buri munsi utarindiriye ko warwaye, ibasha kugufasha noneho ukagira ubuzima bwiza, uyu munyu wa manganese ukabasha kuwubona. Igikurikiyeho ni soya. Soya n'ibiyikomokaho byose bikungahaye ku munyu wa manganese. Ubwo rero wanywa amata ya soya, warya tofu, wanywa icyayi cyangwa se soya beverage iriya amajyane ya soya cyangwa se soya ikaranze igashirira, ariko ngiye buriya sinyikunda. Nashima ko wayikaranga ntishirire cyane, noneho ahubwo yafu yayakariyo watekamo kandi iraryoha cyane, ndayigushimiye. Ubashe kuba utabona amata ya soya, ubasha gukoresha ino fu ya soya ikaranze cyangwa se itanakaranze ugakora ayo mata ukayanywa nta kibazo. Epinari ahantu hose wazibona. Amapapayi ahantu hose wayabona. Amacunga ahantu hose ushobora kuyabona, ngo ni orange. Noneho rero ibirayi, ubwo ni pomme de terre cyangwa se Irish potatoes, ubwo nabyo ahantu waba uri hose ubasha kubibona byoroshye. Amagi ngo ni eggs cyangwa des œufs mu Gifaransa. Amagi nayo ushobora kuyabona kandi ukayakoresha. Igikurikiyeho nanone ni imitini, fig mu Gifaransa, nayo ikungayemo umunyu wa manganese. Ndetse na za noix de cajou mu Kinyarwanda ntabwo tuyigira, mu Cyongereza ni cashews. Ubwo rero ibi nibyo nabonye kuri liste byoroha kuba wabibona. Wowe rero unkurikiye, nagira ngo uhe agaciro bino bintu: kwirinda biruta kwivuza,
Ubu rero ni ubona kimwe mu bintu bimwe navuze hano ugifite nakurarikira kuko utangiye gukoresha bino bintu ndetse n'ibi byose utayibona ariko ibineke ntabwo ndabizi neza ntabwo wayura kugira ngo ubonemo imineke amapapayi amacunga ibirayi ibi ntabwo wabibura kuko ni bintu tumenyereye kandi turya hafi ya buri munsi twabasha kurya buri munsi kandi bidahenze no kubibona ubwo rero nshuti yanjye wo nkurikiye ibi nibyo nabashije kubona byabasha kugufasha kugira ngo urwanye iyi ndwara indwara zose zitandukanye ibibazo byose uhura nabyo bitewe n'uko umunyu wa manganese ari muke mu mubiri wawe ese hari ikindi kintu ushobora kuba wanyunganira wasomye wenda mu bindi bitabo ntavuze nyine cyane muri comments niba uri mushya kuri channel kora like kora subscribe cyangwa sabone ndetse ukoreshe kugira ngo bino byigisho biye ku bantu benshi igiciro kwa namwe bari kumwe nanjye dohote uwe muhwe naho ubutaha muri video ikurikira bye bye.